inamba ya profete Joshua na kasuku ina chizwa nande. Nanje na buzanu magarara. Kuko njye wetuvugana amafaranga ye narayariye. Ariko ibi bicucu biringwa ni Jesus zamwe na buringuni banza bitaraya ryawo banza ryo mama ugenda bimuvuga nabi. Gusa buringuni amwe na cyakasuku nubwo birirwa bavuga ngo profete Joshua ni umusukama. Amafaranga yatanze yo yampanje nabonye araya nyayo. Ngo ryo umuntu yatanze amafaranga ariko yakugeraho nayagwenga bari umusukama. Ariko mwagiye mugabanyina. Ngo gusarakanu bambwiye ngo burya ngo yiyita intumwa. Ngo ariko intumwa ngo zirangwa no gukora ibitangaza. Ngo gusuye umuvandimwe from Katanga. Ngo igitangaza yakoze ngo yavanze Henesi na Burakirebo ngarasinde. Burane twatangira dusenga. Ya njewe rero muri kamere yanje. Sinya senga y'umutwe udatuje. Kizonzo. Ariko mwabagaho uyu profete kuko ni nyabakikoko. Koko no gusenga urutwe na kamaro. Uwiteka mana nyiri impuhwe. Mana nyiri ububasha n'ubushobozi. Mana urinda abantu ingunzu. Ukabarinda abanzi babo ukabajyana kure yabo ukabaha ifunguro ukabaha gutura ukatuvurira imvura ya buri munsi kandi tudakwiye ndi umunyabyaha nitwa kamaro ndabizi neza n'umutima wanyu mpamanya nabyo uyu mwaka ngusabye amafaranga ngusabye kugira ngo nshire inzira z'umugisha uyu sky tutwicaranya ahangaha umugomororera imigisha abanyarwanda bose baho umutima w'urukundo uyu mwaka dutangiye 2024 ndasaba kugira ngo umwuka wawe utembe ku gihugu cyacu buri muntu wese abeho neza buri muntu wese abeho yumva afite amahoro yo mu mutima mu izina ryawe rikomeye nuko mbisabye amen kamaro rero ni iki wabwiye profete kakanya abarokore ntago muzajya mu ijuru ibisambo abajura abicanye ijuru ryanyu ni wese vibanza byiza kabisa umuntu ushaka ikibanza taragana KTN abari gutumwa aba yarawurije rekira tujye turaretera aho ngaho n'abantu si bamama ibundi twebwe tuba twamama bara mama mama KTN yaciye imanza ariko n'abantu bafite amafaranga yabo ku buryo ko yakwita umuprofete cyangwa ari umuprofete birabyumvikana kamera nje nago afata ibihumbi senkani ngo ubime nurangize umbwire ngo uri profete ngo nje mbihakane Umujyana yowe impamvu mwe wowe nabakasuku nahagurutse nkahagaze imitwe mwayihagarikije bo profete n'umusikama bo profete ngo nakigenda cye mwabisambo mwe by'ibibuga by'ibikene mwatuje mukasama utwo tunwa twanya katumenamo amafaranga mu gatete ariko iyo burikantu yamize mira nk'akabwa kirwa kabwejwa gutya ubundi kosa rya mbere mu buzima nyakira umushinja ntago ari ubusikama njyawe uri kumbeshe ndi kugushinja gusumbanya abana utaguhereza njye ntamere abakiriya bari mu bintu byinshi cyane abakiriya ari mu byinshi asha kwera kwa amafaranga yari amaha amafaranga wakakugeraho ariko agahita abyibagirwa kubera ko abakora ibintu byinshi ramunige umuntu ufite amafaranga yaba abayihuta Figo Spurs kwa bazanya amavuta n'isabune bikesha uru rwawe n'ukuvuga ngo kagira uruhu ruhebuje aya ni amavuta yongera imiterere myiza ku bagore n'abakobwa amaze gucimaka wawe so rubizi kushobora gukoresha icyayi ukongera imiterere myiza we mukobwa cyangwa mugore
Mugabo, ushobora kuba wahaza umukunzi wawe mu buriri ukoresheje ibinini bya Max. Sigaho batagutuburira Figo Plus, duhamagare kuri 0788 42 63 98. Dukorera mu mujyi downtown muri Chic. Figo Plus, mutugane kuko umukiye ni umwami, ubuzima bwanyu buradushishikaje. Rero wifata ibintu ngo byerecanye ninda n'umururumba urayo bifate ngo bishyire ku muntu w'umukire umve ngo bizakugwa mu ndikuvuye rubanda kuko ntago nabona umuntu ari gusikama abantu musimba ivuga ari kurambira ngo umuntu yitwa ita profete. Profete ni iki mu kinyarwanda cyiza kujya byumvikana? Ni intumwa niba narize neza. Nase abantu mu nkuru iki intumwa nyantumwa nzima itazi no gusenga iba no gusenga urumva kandi ngo abantu Imana yatubwiye ngo dusenge mu byiza no mu bibi ariko ngo ngiye ngo nameze neza ngo ntago nsenga. Rega. Inda unga o simbizi. O kuzi abigishwa. Nabigisha. None se nubwambere wakumva intumwa yaguye na ntumwa yaguye. None ibaze intumwa. Intumwa yaguye subikira. Abantu bose rega bagaragara. Intumwa yaguye ibikira intumwa. Aho ngaho rero intumwa yaguye iva mu ntumwa. Iva mu ntumwa ya profeta kayisiba. Bureka nkubwire. Ari Joshua uri kukora birabira atari profeta. Ntabyumva ravuga ati Joshua ari kwituka ikirere gutanga amafaranga. Ariko ngiri ya bayita uramwita profete. Profete winywera kwa brakere bugo. Ariko ngo ibyo bitangaza byose ngo nibyo bintu byose uri kuvuga uri kubivuga kwa katagwaya amafaranga. Oya ndikubwira abanyarwanda kugira ngo tubyije ukuru uriya muntu hari ahandi hantu wari umuntu umukongomani kuko n'umunyarwanda twakangana dupfiki. None se ariko yivaza n'amafaranga mvugisha ukuri Kasuku ko tugukunda nawe buringuni tukagukunda urumva kuki wumva wafata umuntu wampaye amafaranga ukanzana mu kiganiro ushaka ko musebya ndabwo singa byabi ni ngabo umwami yahaye amata bamwimye amatwi nabo umwami urumva nge ngomba gukora urumva nge ngomba gukora ikiganiro pe abanyarwanda nk'abanezeza ndi profete pe yampaye amafaranga ibihumbi sentari kuri live ya dumbe uyu nguyu we niyamugezeho ngo yageze n'amafaranga urumva byagenze urumva profete urumva profete yarari kicukiro wowe uri ka Kigali amafaranga yageze Rwanda X bakaturutse no mamba takugezeho ihangane. Umuntu ushinzwe uwo kuri MTN center hariya za Rwanda X ebana urusinga mwakase rwatumye amafaranga atagera ku muvandimwe mu ruteranya hage urwo rutsinga rero ngiye narugeranye nk'ubusikama kuko ntabwo rutsinga rwa nyarwo iyo baba barugize mu Rwanda ko nyinshi zirahari nyabo nawe ntukire nyabo nawe ntukire umuke ngewe ikintu cyamba bashiri kimwe ngiye kuri live ba piringa nimero zanje anasoma amazina yanje narangiza ntashye ayo amafaranga none se ibyo babyita ubusikama none se wari wakoze iyo umuntu yemeye iyo umuntu yemeye ati ndagukora iki ndagukorera iki kintu yego yabyemeye akabyemera mu ruhame yarangije ikintu ntagikore tuya tubyite ko kwibagirwa twarihuriye Green Road Ravis yambwiye ngo iki yakubwiye ngo uzamukoze kumuvugisha saa 9 saa 9 mu kadomo namuvugishije yarahuze ndabura cyahuze ko mesaje zibanza kuba 500 umusa ntabwo nkenye 50 sibyo none navugishwa neza wenda ndakenye murakenye pe ariko bagiye kuvuga ngo aravuga ngo bari kubuvuga ngo nabakene na kandi ni yabeshye none se umuntu mwafatanyije umuntu mwafatanyije oya twibukiranye umuntu mwafatanyije kuvuga nabi profete abantu bamaze kwigaragaza ni wowe hamwe na Jay Squeeze. Jay Squeeze ibintu yadukoreye ntubizi Jay Squeeze aso yavuze ngo ni mumpa amafaranga aho ngaho ibihumbi 10 ngo mbavugishirize rakinze y'Imana ngo abahe interview kuri RBA none se yamuvugishije si bayiduhaye none se barayibahaye irasohoka ko itarasohotse n'ikibazo cyane cyarakinaga icyo cyose cya Jay Squeeze kuko twese wamutelefonye amubwiye ngo ntuyisohore none se igihe yanga gusohoka interview tukamubwira ati nyamara interview ntiyasohotse turebe ukundi ukuntu tubigenza yego oya twaramubwiye ati turebe ukundi kuntu tubigenza vuga ngo mwongere mwohereza kandi gacumi aba urumva uwo muntu ukeneye agacumi uwo muniga urumva revo y'abantu barimo baravuga bari kuvuga umukire nabi reka ngo
nkubwire uriya buri uriya witwa profete yaje mu Rwanda profete yaje mu Rwanda kwerekana muri media urumva already dusanzwe duhaiza abantu makuru rero niba tubonye amakuru atameze neza kuri we kandi yamaze kwiyereka rubanda yamaze kwinjira muri showbiz yagiye itangishwa udufaranga ndudufaranga niba koko afite amafaranga na yagu na hazuruganda kuko gufata umwe gufata abantu bamwe uko kabaha amafaranga abandi nuwe abahereze uri kuteranya uri kutuririza abantu rukaye none ahandi naba biva nukwemera ikintu ugikore burenge nyacyo narimo oya reka nkubwire ushobora kwemera ikintu reka tujye kuri ruhande ushobora kwemera ikintu mwiyo minsi umeze neza ariko ugasanga iminsi wapanze nta mudinama nibihe nibyago iyo minsi wapanze kicyo kintu uzaba wagikoreye umuntu ugahura nibizazana nabiye nabwira kandi uhuye nibizazana ntibikaza umukirazi imbere ya kadogo nkawa mubwe ngo nahure nibizazana yaba yisebeje uwo numukenya abacyo giye bizazana by'ibihumbi 50 Oye. Nonese ko umuntu yarafite ibazo by'ibihumbi 50 ntari guhe. Ahantu mwari muri kuvuganira ntari kwa konsomera inzoga y'ibihumbi 150. Profete muzima. Profete muzima. Muzimanye. Kwako ibazo yarafite pe. Ariko se wari umubwire. Yarafite nuko ngo yarakenye. Umu profete muzima. Yarakenye kuri wowe. Yiri umu profete muzima. Ariko ntabwo yarakenye kuri wowe. Umu profete muzima. Ufite kugaruka. Ufate ngo ufata amayoga kirwa yiyahuza amayoga ku live. Umu profete muzima. Ubundi saka nkubaza. Jewe sikuye fuse ibintu nkumirwa. Nase wose unwe inzoga. Ndera ngo ni profete ariko. Nonese wazi ngo yapfa. Kuta kwazi mwe n'ubwo ari profete uri profete ega mari jumba yabatitire ako na muga fata ibintu byabaryohe muzi biryoha ngabande ni babirya ngo ni babirya cyangwa bakarenwa ibuka kari profete cha ibuka kari profete rega profete si ayi wendi manuka nawo mu Rwanda barazi ngo inzoga ziraryoha cyane ziryoha zaryoha cyane ziryoha kuko kubayikunda irabaryohera so rero nibi muryohera ubwo buryohe ni ubwirengagije nyiri kibazo nako imana yamugize profete se Itazi uburyohe buri mu nzoga kurya yazinywa umupadre ashatse ari ribi umupadre ashatse umugore ari ribi ubundi se sibashaka nyine ndakubajije none se reka nyine hari ribi ntari ibi none ariko reka nkubwire hari ibintu biba ikibazo bitewe nuko nyine n'abantu mwicaye mukabyumvikana wera n'abageze yumvikana nawe yuko ari profete oya iyo wemitswe musa ninde wamwimitse rero kugira ngo ahubwo ari cyo giye kukubaza rero niba nta wamwimitse rero oya ni oya nuko nso nta gumuzi kuko wamwimitse ne baziranye ibyo azakora ni ibyo azakora nta mu profete mu Rwanda rero gukora kuko hagati mu Rwanda rigari gukora ibi ibihabanye n'ibyo profete mu Rwanda kandi hagati mu Rwanda umva wowe reka nkubwire ikintu komeye reka bategeko ya handi reka nkubwire iyo umuntu avuye handi imukira igihugu akaza mu Rwanda amategeko yabo arasunika ku mana kuko ibyo biba bagenga ntabwo bigenga mu Rwanda urumva nkuko iyo ugivuga ati uko niko tugomba kugenda n'amatorero nayo agenda uko bigomba kugenda niba ibyo bikora iwanyu biguma ni iwanyu aha mu Rwanda ni nkuko nka babandi urabizi ko mu bindi bihugu baba bafite umutekano mukeya ariko iyo mu Rwanda ibyo bintu wabizana yego yego kandi uri gutanga amakuru ku gihe none se kuri gutanga amakuru wabogamiye ku ruhande rumwe uruhe ruhande se rwukatagwa aya mafaranga kandi nanjye nkaba nifite amakuru yanjye yuko yewe yampaye amafaranga ikibazo amakuru ndi gutanga yanjye yuko yampaye amafaranga niba yaherekeje uri kumva atari byo ariko yewe yuko atagwaye amafaranga niba yaherekeje ukumva nibyo turafata ibyande tureke ibyande nibyo ndi kundi gutanga fakta ndaharega reka n'abanyarwanda bari kubyumva abagaye ibintu bibatanduka ibi baswanya niba bibiri ngo amafaranga n'abagore dore profete yafashe ibihumbi 100 arabimpa ntiyabihuye ngo none dore turashwanya reka basi o kugira ngo njye duswane ayo mafaranga iyo wayampaye nayo nkayarya akajya nuka nayari ubundi mwemeza uyana profete ni inshuti yanjye ikiganiro nshobora no kukimanga nkamwereka ko uri isiminti kuki mudategereza mani uwitonze akamishashi reka ntabwo njye ari gutegereza amafaranga ahubwo njye ndifuza yuko iriya titi ya profete yayikuraho kuko iri kumusebya kuko niba umugabo usenga nayikuraho se wunguke Uwo se twasubita ipopotame mu giskuti? No suriyo. Ndiyo. Mu giskuti ndiyo. Yo tite. Yo je kabiri. Yo tite. Ndi kukubwira. Mu buzima busanzwe ntabwo nayikoresha kuko yo tite si ntabwo muzo busanzwe yize. Ariko njye mu giskuti. Ipopotame nyine. Yo je mu giskuti ipopotame. Uko suriyo? Mu giskuti ndiyo. Mu giskuti se ni mu kagera.
Ariko se uyu muntu bizagera mu giskuti ni miskuti nyine. Eh. Nyine mu giskuti ni mukagera aramazi muroga murya. Ariko so abanye. Ibyo ni ibintu washize mu mutwe. Ntaje mu mutwe. Ibyo bintu ni ibintu abiri mu mutwe. Oya, na amategeko y'abaskuti nyine niba koko nyine wageze hahandi tukwiye kugera. Uri popotabe nyine wabaye yo mu giskuti. Ariko ibyo biri mu mutwe. Ntago biri ntago ari reality. Biri reality kuko nyine byo popotami ko ndabikora ndoga. Eh, wo gute? Inyogo yanje. Ngombwa se ngumenye inyogo yanje. Birakureba. Nose reka nkubwire. Birakureba. Izindi popotami mazi naguhaze. Nigereka ni popotami tamukanye na ziriya nyine. Nyine nturi yo nyine, ibyo nibyo wimagine. Nako nose reka nkubaze. Popotami imvu zose zibantu hamwe. Eh. Yuko tuzakuvana hano mu Rwanda tukakugeza muri Mauritius. So umujyo kibabwire bya studio yawe rero reka mbe ngiye muri frigo. Tujye mu gice cy'akabiri cy'umuriro. Tujye mu gice cy'akabiri cy'umuriro. Ariko uza wita guye. Nge dore nge frigo nge yanjye bira. Dore frigo banyarwanda. Ujye muri tambara reko. Waba ufite frigo. Nge iyo umuntu yakwemera 1000 hano karaka. Ariko frigo ni yanjye. Uri wabona yajya muri frigo. Ndaje kugumana n'iki? Naya gi. Ibi bintu ndabinywa. I'm going to go to the studio. Nukuva mwenye ni checha umu magari kuri zaru karingu munani Miro wangu itatu makumya abiri na gatanu rimwe karindwi gatatu ninjye kwitaba ninjye ukwane umwandikirana nkakubwira uburyo tujya kujya muri studio tugakora imiziki kandi ikagera ku rwego rwa danje ushobora kuba wakora imiziki pe ushobora kuba wakora amavideo ya danje pe ariko ntibimenyekane urujya muraruzi nabara ba danje barashya ariko namaze gusanga ko buri ngurira buri karindwi twambe Tutaje dusha. Oya ni oya twebwe twamaze gusora n'indirimbo yitwa abantu bakoresha za Spotify zo bita so. za Boomplay zo bita za Audio Mark. Mugende murebe indirimbo yitwa Sindiso ya Big B Rwanda twebwe twitwa Big B Rwanda burikana buringuni. So, genre streaming ibiye byiza wafata na link yayo kayishira hano hasa abantu bakayistream. Ndayishira hasa. Ndabaza dareste mubaze tisi kugira ngo ufate link ya distroke dushira ngabantu baje bumva imizi cya Big B. Bigenda bite. Ndashaka kubugende ukuntu tubibaza. So twigarukire rero. Ariko ubundi kumubwira. Wa mukenewe. Uramusikama wawe umuhagaza mpibiki. Uramusikama wawe umuhagaza hibiki. Niyo kumva ari umusikama wanje. Uyu bya kibazo nakiriga. Nawe abikore
Wabi ushobora se? Urumukene. Birakureba. Oya tugize. Birakureba. Eh, birandeba. Birandeba. Kuko na Oya, kuba profete. Birandeba. Birandeba. Kuba profete wanje ajya muri club. Ewa iruwa. Kuba asa kangubaze. Asenye muri rusengero. Nde? Profete. Ni ngombwa se ko mi. Sengera zuwiteka asengera mu mubiri icumba mu bazuru sengera aha sege siyo kibazo esa ngo ahagarari ahagarari apotere mutabaze je ubona urusengera ariko nugafata basikamo babiri bahuye umuntu yizo ngo uburane ubu nawe mwese musikama kandi wese ndagara musikama wanza amafaranga miliyoni umuntu wanza miliyoni jana zibipinga uwo mwese musikama uzikubona kundi gihugu Yakoreka kugi mutabaza nagara umusikama none se mutabaza nagara umusikama ahubwo abaye nicyo yatubeshye cyaje kafite urusengero kuro mwa potere aka ba potere rero ntagara umusikama ahubwo ikintu yakubeshye nako ntiyakubeshye yakuje yakaribwa amafaranga arabyibagirwa arashobora kujya muri hara yarabeshye ntago yagiye kubyibagirwa ite aka kanya ashobora kujya kuri Instagram ye akabona message za kana kagakeneka amafaranga yazibonye yazibonye n'ubu yazibonye azirengagize bishaka kuvuga yuko rero kwemera amafaranga urani n'ikindi cyane gakoze buri ntago yazirengagije we ndafite abantu bamusomera message rega ntago ubutse Kugisa rero njubwanye twarihure ndabimubwira none wagiye nyizuka ambwira gutyo kandi niba ari umukire narahuye urabimubwira akubwira sake ndaribagirwa none urashaka iki n'ubu se yakibagiwe yaribagiwe igwa yakwibagirwa rero amafaranga yanjye arega ari amafaranga yanjye n'ngara kiraje iyo yemeye amafaranga tayari transaction zakozwe mu mutwe wanjye ubu basigaye rero kubinoza iyo tabirengeje rero rero n'ubusazi bwawe nakara ubusazi ahubwo ubu ugomba urajye utware wayabari nina yabariye birabintu eh cyane ikizira ugafata amafaranga yanjye uyu yanyemere ababaye yanjye tetari ariko natwe tukiza mu ibi bintu mu diaspora yazaga muri ni box ndaguye ngo 100,000 kubwa ngo mana ngo ngiye ngo mu kwa kabiri nzago 100,000 ukumva mu kwa kabiri ni cyera ukumva inzu ntizaje urabimoze n'igitutu bita ngo ni Zakayo ubwo bivuge neza turi kurebana hano neza urumva umuntu ambera yimoze n'igitutu cyitwaga ngo ni Zakayo cyangwa ngo ngenza guhanga ngo niba ari amadolari 100 ni amadolari 108 nyenye shana yabariye numva ari nayo nzishyura minzu igitutu nazanyandikira nkora n'ikibibona na cyacu ndikira n'ikibibona uri kubyumva rero akicyo genje nari nyenye Ako nsigaye mfite igitanda cya miliyoni 300 ikibazo cy'ubukene mfite bakongeye ndi se kuba bakongeye ndi gutajugunye njye ntabwo ari amafaranga rega amafaranga ajya aha yandari ntabwo amafaranga ajya mu bakire rero yararebye aravuga ati ba pasi ntajye kasuku yarayobye kasuku we na kasuku rwose nuka mu mama nuvuga ni ibintu kazane mu gasuku kasuku nawe ni inzererezi nawe ni umushonji yari hano nawe aba yakubufaranga kuri za momo ngo nagire umuntu nsune cyangwa 20 ngo ngura gahene umva ibintu bya bita amafaranga ibirya amafaranga inzoga amafaranga n'ibindi bintu bigerenganya bifite hano bihuriye n'ibitsi n'abavuga ku Nakindi ugabushotora amafaranga ara amafaranga ugabushotora nyine ni ubwiki usi namba uyu namba rushoza kuri kasuku uzahirwa nabaho kasuku zamaze iki amari iki yaririmbye yihe byagenze bite kuko yari nyine muri masange muri mati mu buzima bwanjye yafashije inzu yanjye yishura yayiretse amashuri yanjye yishura yayiretse imisatsi yanjye yaretushaga yayiretse ariko akatuma nkamubwiza ukuri Ukwe kuri si kuvuga. Ukwe kuri kuvuga muri ndimi. Musikama ahubwo ari. Yegera utwana katurya amafaranga ngo ngo zatuzamura. Gazaduza n'abanyamakuru. Mukira urawe ni umukire. Gasuku sa wani udafite ikibazo cy'umuriro. Uri umukire ndakureba. Gasuku sa ni udafite ikibazo cy'imirire. Umuntu wirirwa koko kuri YouTube avuga ubusa. Ubwo koko urumva ko ubamwenye se nkane atarabura. Urantunze. None se kuba witunze ivu kuri umukire umva bye ibazo by'abakene ni mubirekera abakene ngo turakize bro umva igitanda cya miliyoni 300